bitandukanye ku isi hose ducishijwe bugufi nibukoze bitavuye mu mbaraga zacu bitavuye mu bwenge bwacu bitavuye mu gutekereza kwacu kwinshi bitavuye mu gukomera cyangwa izina ahubwo kubw'ineza yawe yonyine mana tubaya turagushimiye kuri mwiza turagushimiye kuzohora uri imana kuva kera kose wiswe imana kandi ni kuri kandi ntacyo bikuraho tunejejwe no gukuramya mana tunejejwe no kuvuga ineza yawe abari hano bose ma ntawe tuvuga kugira neza kwawe ntawe tuvuga yuko wamugiriye neza tuzamure imana amaboko abantu banezerwe imana haleluya haleluya ndamukiriza mugenzi wamubwire ngo amahoro y'imana abane nawe bwana sifiwe bwana pewe sifa abinyuma umeze neza tuzamure imana binyuma asanta santa santa ndabashimiye ko mwatwitabye imana ibaho mugisha kubera ko si kubwo abadushigikiye harabari babishoboye bataje ariko mwe mwabishobojwe imana ibaho mugisha kuko ntacu dufite co twubaha ko ndumva nezerewe cyane simpamenya nafashwe numva nda numva tugaha umukozi w'imana akabwiriza twamara ngaho tuzamura imana amaboko sawa ngaho ukora kunanga pa Amavuta y'igiciro, Chichii.
jendi mumo yanyuseho babaye angiririmbe aranyumura aranyesa yanyumuje Namavuta yikisi si ai afuse imuma sose nani naje ndi mulo yanyuse baba ye akiriri ai aranyo Wow.
ngi hamagara imbabazi zimure ayi narangira somuga sitingwi sande mutima nkunda cyane ndakuba zitiwe zitingwi Magara, imbabazi zimwe ayi nara ziramo bobera zitingwi musange mutima nkunda cyane yenda nariye zitweya zitingwi musange mutima nkunda cyane ndakuba Vera, Natane, Nakuari, come la Masia su. Yes, I see you.